Tugiye kwiga uburyo twakora ifoto nk'iyi ngiyi mu minota mikeya muri canva.com. Twagiye turebe ukuntu bikorwa. Twongeye kuguha ikaze rero inshuti yacu ukomeje kudukurikira kuri channel yacu Ishuri rya Mudasobwa. Twizere ko mumeze neza aho muri hose, natwe tumeze neza turashima Imana. Bityo rero tukaba dukomeje n'amasomo yacu yo kwiga gukora thumbnail muri website yitwa canva.com, akaba ari isomo rya nyuma. Bityo reka dukomeze n'isomo rya nyuma ryo muri website, twandike YouTube thumbnail nk'uko twabyize. Urasuka ukandamo nyine YouTube thumbnail, noneho tukareba ese turashaka iy'iki, turashaka gukora thumbnail y'iki. Hano bahita bakuzanira nka tags zijyanye n'ibyo wenda wifuza kuba wakora. Hari football YouTube thumbnail, vlog YouTube thumbnail, motivation, live stream, wedding, travel, tutorial, beauty, food, music. Wenda reka twandikemo motivation, wenda ibintu byo kumotiva abantu. Ya motivation ndumva nyine muzi ibyo ari byo, gutera abantu nk'imbaraga, kudacika intege mu buzima bwabo. Urareba rero nk'uko twabyize mu masomo yatambutse, iyo ubonye kano kantu kanditseho ngo pro, iyi ngiyi ntabwo ushobora kuyikoresha utarishyuye iyi website. Bityo bivuze ko tugomba gushaka itagafite kugira ngo abe ariyo dukoresha, wenda nk'iyi ngiyi cyangwa se iyi ngiyi, cyangwa se n'izindi nyine zigiye zitandukanye. Reka dushake rero inziza twabona twakoresha, turebe imotiva abantu, turebe nk'iyi ni nziza. Reka turebe wenda nimba bazana n'izindi zenda kumera nk'iyi ngiyi. Ya, n'iyi ngiyi ni nziza, reka dukoreshe iyi ngiyi. Turebe n'aha ngaha hasi nimba hari izindi. Ya, ndabona iyi ngiyi ariyo nziza. Okay, twagiye rero. Icyo nabibutsa ni uko ni byiza nk'iyo ubonye template nk'izi ngizi, hariho abazungu, hariho n'abandi bagiye batandukanye, ni byiza gufata umwirabura, kuko umwirabura niwo abirabura bagenzi be biyumvamo kurusha umuzungu. Kandi ni ibintu biri mu bantu bose, aho wajya hose usanga umuntu muhuje iremwa cyangwa se umuntu mumeze kimwe niwe wiyumvamo kurusha uwo mutameze kimwe cyane. Bityo rero gukoresha umwirabura nibyo byiza, kugira ngo nyine abantu babashe kwiyumvamo iyo foto cyane kurusha gukoresha umuzungu. Okay, twagiye rero ahangaha turashaka gukora ikintu cya motivation. Ibi ngibi reka tubisibe, ntabwo ari ngombwa. N'ibi ngibi tubisibe, wenda tugumisheho iyi ngiyi, iyi nayo wa how to tuyisibe, noneho tuze iyi ngiyi duse nk'abayigira neza gutya. Nyine turi gukora ibintu biri simple kugira ngo tubimenyere gukoresha ibintu biri simple kandi byiza. Twandike uburyo 10 ibyo wakora igihe, twandike nguki, gushaka keyboard gutyo gusa, keyword gutyo gusa, birakomeye. Okay, twandike, urabona ko uno musore nyine yishimye, ibintu 5 bizaguha umunezero, ibintu reka tugire umweru kugira ngo bise neza, ibintu 5 tugabanye kugira ngo 5 tugire ibintu 5, reka tugire nini, 5. cyangwa se ibintu bitanu. Reka tuyi copy pasting kugira ngo ize neza, kuko turi kuyigira nini n'iri jambo rikaba rinini cyane. Noneho tuze dukandeho ibintu, cyangwa reka dushyireho bitatu, bitatu. Noneho tugire nini cyane, ibintu bitatu. Urabona ko iyi gatatu tuyigize nini kugira ngo ibe nziza nyine, izane creativity muri thumbnail yacu. Ibintu bitatu. Bizaguha, tuyire copy paste, ibintu bitanu bizakwereka umuntu ugukunda, si ibintu bitatu bizaguha umunezero, ibintu bitatu bizaguha, ibintu bitatu bizatuma uhorana, twandike bizatuma uhorana umunezero. Tugire mutoya. Okay. Urareba rero ko iyi foto ibaye nziza. Okay, dukande gutya ino gatatu tuyishyire hejuru ho gake, ibintu bitatu. Noneho kugira ngo dushake akarangi k'umuhondo tukazane hano, wenda reka turebe uyu umunezero tuwugire umuhondo, turebe ukuntu bimera. Kandi gutya wenda umuhondo urabona ntabwo uri kugaragara neza, reka dusubizeho umweru, umweru nyine nkuko. Okay, umweru gutya umunezero. Ariko noneho tugire gute, dushyireho akabara k'umukara inyuma kugira ngo bigaragare neza. Effect, tuze hano kuri effect dushyireho akabara k'umukara gutya. Okay, urabona ko ari keza. Naha dushyira akabara k'umukara, dushyira akabara k'umukara gutya. Noneho tuza hano dushyira akabara k'umukara, urabona ko bisa neza kurushaho nyine. N'iyi gatatu tuze effect dushyira akabara k'umukara gutya, tuze tugire umukara, noneho tuyegereze gutya. Urabona rero ko iyi thumbnail irangiye, akaba ari nziza nayo. Reka rero twige uburyo wayisohoramo kugira ngo uyikoreshe kuri video yawe. Turaza hano nyine dukande share nkuko twabyize ubushize, tukande kuri download, turindire gake, noneho tuze dukande kuri download nanone. Urabona ko iri kuri downloading hano hasi, ikaba yarangiye. Reka tuyifungure, urareba ko ifoto yacu imeze gutya irangiye. Bityo rero iyi foto ushobora kuyikoresha kuri thumbnail yawe, wenda ukora ku bintu bijyanye nka documentaire, kumotiva abantu n'ibindi bigiye bitandukanye nyine, biha abantu nyine imbaraga, bibaha umunezero, bibaha positivity muri bo. Bityo rero ahangaha niho dusoreje amasomo yacu ya canva.com. Duhure ubutaha mu yandi masomo. Sawa, naho ubutaha.